Aha turi mu kagari ka Musabike, mu murenge wa Kanama, ahari umuhanda wapfuye cyane kandi ukangirika bimwe bidasanzwe. Uyu muhanda, nk'uko mubibona, aha ngaha turi ni mu Kaje, mu mudugudu wa Kaje, mu kagari ka Musabike, mu murenge wa Kanama, mu karere ka Rubavu. Murabona ko umuhanda warapfuye. Hano ntabwo hazamo akamodoka gatoya, abanyamagare nabo ntabwo babona aho banyura usibye gukikira gusa. Rero murabona ko n'ibintu byarakomeye cyane, abaturage barimo baratabaza ngo babafashe uyu muhanda ubashe kongera gukorwa. Ni ibintu bikomeye cyane kandi bidasanzwe nk'uko mubibona. Urabona umu ngumu kugira ngo imodoka ivemo ni akasamutwe. Ya imodoka bipakiraga umucanga byarahikije cyane bimwe bidasanzwe. Ntabwo byoroshe, ntabwo byoroshe. Urabona ko ahangaha ni ku ruhande gatoya cyane, hano ni handi wacunga nabi bakakubonamo no hepfo mu manga, ariko bakubona hari hakurya muri sebeya cyane rwose. Inshuti rero, abaturage barimo barasaba ubufasha kugira ngo uyu muhanda ubashe gukorwa. Uyu muhanda wapfuye mu gihe ahangaha bahacukuraga itaka rinini cyane, aho bakoraga ikintu cyitwa icyogogo. Rero ntabwo bisanzwe, ni ibintu bitoroshye cyane nk'uko mubibona. Uyu muhanda warapfuye, warangiritse cyane, urashira, warashize, kuko urabona kugira ngo uve, murabona ibi ni ibyondo. Iyo imvura yaguye biba ari akasamutwe. Imvura yaguye ntabwo guno muhanda wabasha kuwucamo ngo bikunde, ntabwo byashoboka. Ariko igisabwa ni iki? Ni ugukora uyu muhanda, nibwo ibintu byose bigomba gushoboka bikagenda neza, kuko uyu muhanda udakozwe ngo wongere usubirwemo ntabwo byakunda. Rero abanyamagare barimo baratabaza ngo bahabwe ubufasha kugira ngo uyu muhanda ubashe gukorwa. Abamotari nabo barasaba ubufasha kugira ngo uyu muhanda ubashe gukorwa. Twagerageje gushaka umwe mu bamotari kugira ngo adusobanurire uko bimeze, ntitwabasha kubabona. Tugerageza no gushaka bamwe mu banyonzi, ariko ntitwababona. Ubwo Inzira Igana Ijuru TV yatemberaga muri uyu muhanda, icyo yasanzemo ni ukwangirika k'umuhanda. Rero usibye gusaba ubufasha umuhanda ugakorwa, nta kindi. Twababwiye yuko ari mu kagari ka Musabike, mu murenge wa Kanama, ni mu karere ka Rubavu, mu mudugudu wa Kaje. Rero nta kindi gisabwa keretse gukora uyu muhanda. Murakoze cyane, tuzahura mu nkuru y'ubutaha tubashe kumenya uko uyu muhanda wakozwe. Mugira amahoro y'Imana.